sharomu kirisi tuyeze akuzwe turi kuwa gatatu tariki ya cumi n'umunani ukwezi kwa gatanu bibiri na makumyabiri na kabiri isomo rya mbere turayisanga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa cumi na gatanu umurongo wa mbere kugeza ku wa gatandatu muri iyo minsi abantu bamwe bavuye muri yudeya baza bigisha abavana muri atiyo bati niba mutikenyesheje uko musaya bitegetse ntimushobora gukizwa iri jambo ntimushobora n'uyu munsi turacyarikoresha nibuda utabaye nkange nibudakoze nkange udasenze nkange ntuzakizwa ntuzabona imana ntuzabona ijuru dukunda gushyira abandiho urubanza dukunda kwishyira imbere tukumva ari twebwe ibyiza byagenewe twenyine aba bavandimwe imwe bariyibagiza ko imana ari inyamuwe kandi mu we z'imana nta manana niza zishyiraho imana ireba umutima imana ireba umubiri imana ireba amateka y'umuntu imana ireba byinshi twebwe tutanazi ubwo rero icyo kibazo gitera amakimbirane n'impaka zikomeye kuri pawuro na barinaba bavuguruza aba bantu hari igihe abantu batujyayo impaka abantu bakunda kujya impaka za ngo turwane ugasanga abantu barapfa imana ariko se ku imana ari urukundo abantu bakwiye kwipfa imana iragukunda nanjye ikankunda imana irankunda nawe bikagukunda turapfike ukunda imana yakira n'ubudasa akamenya ko ibyo unda akora bishobora kuba byiza kandi si ngombwa ko abikora nk'uko na nyem bikora paul na bari naba rero uburyo babayeho biteye impaka zikomeye niko kwemeza paul na barinaba hamwe n'abandi muri bo bagiye yerozare mu kureba intumwa n'abakuru b'ikoraniro bakabagisha inama kuri icyo kibazo murumva mu by'ukuri havutse amakimbirane ashingiye ku myemerere bamwe bati ibi birakorwa abandi bati woya ya bamwe bati kugemwa banditse singombwa ubu rero bagiye kureba intumwa i iki ni ikintu gikomeye kwemera kujya kureba abayobozi i y'iruzaremu hari igihe dushaka kwikemurira ibibazo tutabwiye abayobozi cyangwa se inama zabo tukazisuzugura iyo umuntu akuyobora ugomba kumwubaha ukamusabira ukamukunda ukamwihanganira kuko nta n'umuyobozi wujuje ibisabwa byose twese turi abanyantege nkeya ariko buriya nawe urebye neza wasanga hari aho uri umuyobozi ariko aba bantu bajya kureba intumweruzaremo kuko nibo bashinzwe nibo bajejwe ku mugani w'umuvukanye nibo bajejwe gukemura ibibazo byananiranye tujye tunamenya kugisha inama ababishinzwe hari igihe ujya kugisha inama umuntu udashoboye cyangwa utanashobotse ugasanga ahubwo araguhuhuye cyangwa akugujije mwijima uruti uwo wari urimo rero kuba bagiye ruzarimu bakajya kureba abimana yahaye ubwo butumwa ni ibintu bikomeye ibi binatuma tutajya twivanga mu nshingano z'abantu twubahe inshingano ya buri wese kandi tumenye ko ufite icyo ashinzwe akwiye kukibazwa akanagikora neza nuko ya intokiya ibafasha ku byo bakeneye mu rugendo banyura muri feneciya na samariya ibyo guhinduka kw'abanyamahanga maze iyo nkuru itera abavandimwe bose ibyishimo byinshi ibyo byose aho banyura hose baramamaza inkuru nziza bageze iyo ruzaremu kiliziya yaho irabakira hamwe n'intumwa n'abakuru b'ikoraniro hanyuma babatekerereza iby'imana yakoranye nabo byose ariko bamwe mu bemeye bo mu gatsiko k'abafarizayi batera hejuru bati ni ngombwa ko abo banyamahanga bagenwa kandi bagategekwa kubahiriza amategeko ya musa intumwa n’abakuru abakuru b'ikoraniro bateranira hamwe kugira ngo basuzume icyo kibazo aba bantu bo mu gatsiko k'abafarizayi bahise batanga umwanzuro ariko intumwa zo zibanje gufata akanya no gutekereza no gusenga ngo basuzume icyo kibazo hari igihe natwe dushaka ibisubizo bitasengewe byihuse kandi bitazarama nyagasani rero aduhe imbaraga zo gutegereza zo gufata igihe zo gusuzuma ibintu byose dukeneye gufatira imyanzuro imana iduhe urwo rumuri turazirikana kandi zirabure ijana na makumyabiri na rimwe tuzajya mu ngoro y'imana twishimye ni naho tuvoma urwo rukundo izo mbaraga no gukora ugushaka kwimana ivanzi ni agatifu turayisanga ku yohani umutwe wa cumi na gatanu umurongo wa mbere kugeza ku wa munani muri icyo gihe yezu agiye kuva mu isi ngo asange se abwira abigishwa be atinda umuzabibu w’ukuri naho data akaba umuhinzi ishami ryose ritera imbuto muri rye araritema naho ishami ryera imbuto araryicira agira ngo rirusheho kwera imbuto ishami ritera imbuto bararitema bavandimwe ndi mwe ni kenshi abakirisitu twera ibitumbwe cyangwa se tukera amahwa ntitwere imbuto nziza ariko ivanze tubwiye neza ngo ishami ritera imbuto bararitema nyagasani hindura imitima yacu hindura ubuzima bwacu twere imbuto ziberanye n'urukundo rwawe muvandimwe isuzume urebe imbuto wera imbuto wera zigaragarira mu byo uvuga zigaragarira mu byo ukora zigaragara mu byo utekereza zigaragarira mu buryo wambara zigaragarira mu buryo ufata ibyemezo zigaragarira mu nshuti zawe zigaragarira mu buzima bwawe bwa buri munsi hari igihe rero twibwira ko gusenga gusa bihagije ariko gusenga kutajyanye n'ibikorwa byiza ku bagupfuye. no gukora neza byonyine bitagira isengesho nabyo biba bipfuye iyo byose byuzuzanya ni bw'imbuto zigumaho kandi zikaba nziza cyane kandi zikaba nyinshi ni umubere wo muri jywe nta mbe muri mwe uko ishami ridashobora kwera imbuto ku bwaryo ritari ku muzabibu namwe niko mutakwera mutandimo ntacyo twashobora na kimwe na kimwe tudashobojwe n'imana niyo mpamvu tudakwiye kwirata kuko ibyo dukora zitwe tubyishoboza imana rero yaduhaye ubwo bushobozi ikwiye guharirwa icyubahiro igasingizwa amanywa nijoro kandi twakora icyiza kuko tutari twihaye imbaraga ntitwisimbagize cyangwa twishimagize ahubwo tugashimira imana yabidushoboje ndetse ntitunirate kuko uko imana yabigushoboje yashoboraga no kubishoboza undi yashoboraga no kubiha undi ibyo yaguhaye yashoboraga no kubyihera uwo muturanyi niba ari wowe rero yahisemo sukura intungane ahubwo ni mu we wagiriwe yeza urebe ati ngendo muzabibu we mukaba amashami uba rero muri jyewe nanjye nkaba muri we yera imbuto nyinshi kuko tutari kumwe ntacyo mwashobora utaba muri jye azajugunywa nk'ishami ritera maze yumagane kandi bene ayo mashami barayasakuma bakayajugunya mu muriro agashya ni mpumbamo n'amagambo yange akabamo muzasabe icyo muzashaka cyose muzagihabwa igihe shadati kuzo ni uko mwakwera imbuto nyinshi mukaba n'abigishwa n'abigishwabange bavandimwe rero ijambo ry'imana ntabwo rica ku ruhande ritubwiye ko nutera imbuto uzajugunywa hanyuma ni imbuto uzahagororerwa ati kandi riti kandi nukora icyo imana ishaka uzasaba icyo wifuza cyose burya iyo turi mu gushaka kw'imana nta kintu na kimwe twayiburana ariko iyo dutangiye kwishakashakira tukirwanirira tugakora ibyo ibitujemo icyo gihe niyo dusabye imana ntitwumva kuko ururimi tuvuga ntibirwumva tuba tuvuga ururimi rwa sekibi urwo rurimi rero ntabwo rujyana mu gushaka kw'imana dusabe nyagasani aduha imbaraga zo guhitamo icyo akunda kugira ngo nidukora icyo akunda nicyo tuzasaba azakiduha kuko bizaba ari rye imana yaturemeye kuba intungane kandi ubutungane buri mu kuyumvira mu buzima bwacu bwa buri munsi mu bandi imwe yezu yateguye kuguha byose ariko hari icyo agusaba nanjye kinsaba ni ugukora ugushaka kwe ukubahiriza ijambo rye rikakubamo nawe ukaribamo maze ibyo ukora bikamurikirwa naryo ariko uzarebe usanga amagambo y'abantu bavuze ariyo dutindaho kanda ko yarambuze kanda ko yavuze ibi kanda ko yakoze ibi ariko se imana yo yavuze iki amagambo y'imana ni ubuzima busendereye nyagasane rero akuze ayo magambo y'ubuzima kandi agiye kuba umukurikiza wayo wayo kugira ngo ejo n'ejo bundi ubuzima bwawe buzahagororerwe kubera uko wabayeho kuko wumvuye ijambo ry'imana nyagasane rero agusendereze umugisha we urakabaho